umuhanzi w'indirimbo za Afrobeat Ivan Music yakoze agashaho yaje kwambika impeta umwe mu banyarwandakazi bita Marina Deborah ku rubyiniro. Ese byaje kugenda gute? Habaye ikindi mu kiganiro tugiye kurikira kuri iyi channel. John P 250. Gusa mbere yuko dutangira iki kiganiro cyimitse, kora subscribe, like, share and comment n'abandi babone iyi video. Ni mu rukerera aho amakuru yaje guhwihwisa ko umuhanzi Ivan Music yaje kuba yambika impeta umuhanzi Marina Deborah uririmba indirimbo z'urukundo ziri mu njyana ya Afrobeat ku rubyiniro aho bari ku rubyiniro bari gutarama. Ivan Music yahagaze imbere y'abantu avuga ko yambitse Marina impeta y'isezerano ry'urukundo kandi isezerano ngazaririnda akamukunda cyane akamurutisha bose. Na Marina yaje kubigaraho ko urubuga rwa ntuza avuga yuko we na Ivan Music urukundo rwabo ruzagera kure, ruzogera bazafatanya muri byose, muri byinshi, kuko bose n'abahanzi bazakomeza gukora kandi bikagenda neza. Ibi bibayeho Marina Deborah bamushinjaga amakuru atari meza, bavuga ati ko yibye indirimbo y'abandi y'umuhanzi ukizamuka ukiri mu bihe byizamuka. Gusa nyiri iyo ndirimbo yaje kugira guca ashira ikirego muri RIB. Gusa Marina we yaje kwisobanura baka indirimbo babanje kubyumvikana kugira ishyire ku rubuga rwa YouTube. Biba bikemutse guco, biba bigenze guco, umwana indirimbo araheba. Marina indirimbo ngo imaze kugira indirimbo bayita page, imaze kugira miliyoni zirenga miliyoni imwe ikabakaba kuba n'igice, miliyoni imwe na hafi na 350 by'aba views. Ni indirimbo iri kumugeza ku rundi rwego, iri kumugeza kure. Marina mu by'ukuri araryoshye kumwe n'indirimbo, kumwe n'umukunzi we. Gusa niba ukunze iyi nkuru ko nyaboneka kora subscribe, like, share and comment, ubundi ho dukomeze tubane n'ibindi byamamare. Nje ndi artist, twongere duhure ku bindi cyamamare mukomeza kugira ibihe byiza. Ndabakunda cyane. Bye bye, hasta la vista.